Mwaramutse neza, Yesu nashimwe. Muzi ko namenye ko Umwuka Wera ahumura. Nta mwuka n'umwe udahumura, umwuka wose urahumura. Reka nguhe urugero: iyo umuntu yahekenye tungurusumu, umuntu avugishije wese yumva tungurusumu iramuhumurira. Icya kabiri, iyo witeye umubavu, ubwo ndavuga perfume, perfume zose zirahumura kandi zigira uko zihumura, buri perfume yose igira impumuro yayo. Icya gatatu, umwuka mubi uranuka. Buri muntu wese iyo anyuze ahantu binuka yumva binuka. Ntago wahita ahantu hari ijandwe ngo uyoberwe ko iryo ari ijandwe. Buri mwuka rero urahumura, niyo mpamvu n'Umwuka Wera uhumura. Tubimenye kandi tubyumvikane. Yesu nabahe umugisha, mbifurije kugira amahoro n'amahirwe muri iki gitondo cyo ku wa mbere, buri wese akore bigenda kandi Imana imwishimire. Haleluya.